Subscribe kabisa no. Ariko mwana, abantu ako kuki mwanga Imana mwana? Umuntu ari kuvuga ibintu by'Imana, ntimushaka gusubscribing. Kugira ngo Ariko bimbure. Ndaje mvuze ibintu by'imiswage, ngatanga ituro Tanga rigira ituro. gutya. Ituro ngo bigenda gutya. Urumva bavuga Kandi ikindi ngo ayo ku cyumweru ntabwo azamaza kabisa, mbega kandi gashinga. Ni indambi. Ariko nawe mwumva ijuru niba ririho, mwumva mwarijyamo? Ahubwo twarigeze. Mwarigeze. Ndimo ubu ngubu ndi mu Sinzi ibindi bintu Imana itanga. Ariko Ariko ibyiza aho njye bigeze birimo. Ibyo nyine biri aho Ibyo ngaho. Abahungu hano ku isi barabikora. Barabikora. Ahubwo Si n'ubwa mbere no se hari abantu nyine nicyo, hari umuntu wari wajya mu rusengero avuga gutya Ko mfite amafaranga, ko nubatse inzu, nta mugabo mfite nabona. Iduka hariya, Nta mugabo nabona. Wampaye umugore. Hari igihe mbwira Imana ni ushatse ntiwakwirushya, kuko hano ku isi bimeze neza. Nawe nuko wongeyemo ngo ikintu ijuru muze musanzwe, ntabwo intare wayikora gutyo. Bishatse kuvuga ko n'Imana nayo ibashyizemo akandi gakoryo n'Imana kugira ngo itakurya. Rero umwana w'umuntu uko basobanura ngo yuko Imana ngo izaza ku ifarasi, ngo ifite inkota, ngo yaka umuriro, urumva ni ibintu bavuga kumva Imana izaza mu buryo budatwika. Bwabaye n'Ubudage. Ndi kubona Putin uburyo ari kurandinga muri za helicopter, hirya hari ama private jet, abaminisitiri bamenamena, abantu bafite imbunda, Imana ngo izaba ifite inkota.